Mbega inzoga we, inzoga iraryoha, yagera ku mutima igahinduka ubuki. Mbega inzoga, mbega inzoga, manyinya we. Manyinya we, mu rugo abana nta mavuta, mu rugo abana nta sabune. Manyinya we, ndekura ntahe nkata. Mbega inzoga, ariko z'ubundi nanyagyo imvura yaguye, nyagiwe yagenze utera. Manyinya we. Mbega inzoga iryoshye, hano hari amafaranga ewana, kambe nkafashije muno katancika kakameneka. 100, 200, ndayanywera yose inzoga, ubundi nta myaka agacupa kanjye kaba karyoshye, kandi basi n'ubundi ni kwa kundi nywera agacupa, ariko ubundi DJ washizemo ingoma mani umuntu akibyinira, ko n'ubundi ubuzima ari gusa. DJ ongeza umuziki. Yewe, umeze ute wa mugore? Niko sha, ko nkureba nkabona harya burya uri mushiki wanjye, ni mukuru wanjye, cyangwa uri uwo hirya iriya? Harya uri uwahe mwa? Ni umugabo wanjye sakira ngusomye Jyana jyana, njye ntabwo nkwiye. Kwinywera ubuzima ni Cyakora abagabo baragorwa. Winywera. Abagabo baragorwa rwose aha. Sakira unywe, irorerera, ubundi se wabona ayiguze. Yewe, ndumiwe cyakora. Sha, abagabo baragowe cyakora. Guma aho ngaho, ibyo ntibindeba. Ntabwo wayabona. Umva, ibyo ntibindeba, igendere. Inywera inzoga n'urubyaro rwawe. Cyakora umugabo wawe yaragowe. Mana, ya 2000 namuhaye ejo yaje kunkorera, yose yacikiye muri ayo macupa. Kandi bari kongera guhagarara. Akira Cyane ngusomye. Ibyawe ijyanire. Ngusomye, rorerera. Umugabo wagowe. Ntabwo wabona ayiguze, ntabwo wayabona, reka ninywere. Isindi, ntabwo nasinze, ndi muzima njyewe, ndi muzima. Ushaka aze muhe, ze mwere inzoga yinywere. Aya mituweli. Ariko njyewe uriya ari uwanjye, ntabwo twahonoka. Ntabwo twahonoka. Ko bavuze ngo ni ugusezerana mu bibi no mu byiza se, wowe kabyara we, mfasha tugende turebe, wenda nkorera tugende turebe. Ha, warushe ntaruhuka. Ntabwo ruhuka habe na gato, n'ubu ndacyaruha, n'ubu ndacyaruha. Warushe ntaruhuka rwose. Ayiwe. Reka nkwiyicire n'ubundi. Urwo upfuye si ruto. Urwo upfuye si ruto. Ayiwe, n'ubundi ni hahandi. Yewe. Ni hahandi hayanduye. Ugenda rwiza. Ni hahandi hayanduye. Genda rwiza. Yewe, ndumiwe. Reka nza, reka muherekeze, nta kundi. Wari wasigaye ariko. Nari nasigaye. Wari wasigaye, zabonaga narimo kuvunika. Wari wararushye wowe, umugore wawe mumaranye neza. Rwose ni uburyohe. Umugore wanjye akanyura aha, nkanyura aha, tugahuriza aha. Ngo warushye ntaruha. Ntaruhuka. Ngo ntaruhuka. Ntaruhuka rwose. Ngo nanjye nararushye ubu ndazaruhuka. Ahubwo se uzigera uruhuka? Uzaruhuka wapfuye. Mbega mbega, ari hehe? Umva, musize hirya hariya tugende nta kibazo. Ndagereza wari waje inkweto uzikuramo nazo ariko wenda ntiwaza rumwe uransayidira. Mumfashe duture, mumfashe duture. Mujyane mu muhereze we yazinduye y'amafaranga yayamaze, yayamaze. Ihangane, ihangane, tugende njye kumukwereka n'ubundi. Ntusubize rwa rukweto, dore ni iminsi igira nabi nawe nanjye nari nazana uriya mugore. Ndakwibuka ndetse uri agasore, ukiri agasore, uri umwana mutoya. Ariko sha. None ubwanwa, imisatsi Reka yacuramye. reka, byaranze. Tugende mukwereke hariya hepfo. Purchase your track. Ni wa mugore wanjye nishakiye. Hari aho nkuhishe se? Yesu, amafaranga yatsindiye yakuye hiye? Ubu wagiraga ngo ni ukubateranya yaya yo mu mitsi yabo. Uramenye igihe yagwiriye. Ariko mama waru. Umva se. Uramutsindagiza umugeze mu rugo nyine, none waje. Ntabwo ndi Uriya ni wa bugucyuze. mugabo wanjye ra cyangwa ntabwo ari we? Abagabo bashakora. Iranyara. Icara nywere inzoga, winywere n'ubundi. Naragowe, naragowe, ni ukuri. Umbaze ngo usobanurire kwinywera inzoga aki akira soma. Maniriwe kuntuza kukwibuye nawe ukirirwa unywa inzoga. Soma inzoga. Amafaranga wayakuye? Winywerera. Amafaranga wayakuye ko aricyo kibazo urimo kubaza? Amafaranga bya bibiri wakoreye byari mu rugo. Ziriya yandi wampaye ejo bundi kuko uzatanga Ntaho mituweli. muhishe, dore naho musanze hano. Nta cyaha gitoki cyo mu rugo nagiciye, nakigurishije, nakinywereye izo. Akaga ni ukuri, aka ni akaga nihambira abana, nta munyu mu rugo, nta sabune. Inzoga wuko yambanye nkeya, wanguriye akandi gacupa, mpamagare barumara akazane, shyiriramo akandi gacupa twinywere. Abana se yakanitse birabareba. Ibyo bizajya bireba njye iby'abana, ngo umugore ngo nta kintu bimubwiye, ngo ni njye wabo. Gusa bisaba Namwe paye hose ubuzima bwagiye gutangaza akira. Umuntu mubi akazikorera amabuye. Akira nywera izo. Nirirwa nikorera amabuye, akayanywa akayamara. Yeah. Uru rugo Ahubwo kwa kazungu nikopesheje icupa, njye kugishyura utagishyura. Ubu ntabwo namukiye. Urwo rwa evomanira. Twabonye. Abasi babandi bananiwe no gutanga mituweli mu mudugudu wanjye koko, abana banyu barwaje bwaca, reba uko bakoshesha rikada, ntabyo muzi, wagira amafaranga yanyu yose mwamara imico. Ni ibibazo umudugudu neza rugo mba nagize. Uyu mugabo yaje. Abantu bose mfite ku rutonde nimwe ba mbere bambaye ko n'abana bari kubiruka. Yewe ntabwo nanyoye. Rugo mba nagize mudugudu mujye Ntabwo mu nanyoye, byanga. ntabwo nanyoye. Aya mafaranga yasize mu rugo yo gutanga Ntabwo mituweli. nasinze. Igitoki cyari kiri mu rugo dutegereje ngo gikure tukigurishe duteranye n'ariya ndimo gukorera mo, ayo yose yayafashe yayatwaye. Nasinze. Ngo none uzajya no kwishyura inzoga ngo yaguye Nasinze, ndi muzima. Hari inama y'ishyubukwa, inama ihari ku buri wa kabiri, muze mu nama turebe ibibazo byanyu aho biri gupfira. Azitabira se? Hari igihe asiba mu kabari se nk'aho ari imisoro. Natwe naza abadasobanura bazakumufata. Agacupa mpita numva ndimo Ase neza. wajya utuza, wajya utuza. Uri gusoma nama yanjye. Mwihorere, mwihorere, njyewe uru rugo nzaruta nigendere. Uzagera bakwinjiramo. Uramukubita bariya abana bawe uza bazabaho bate? Azagenda azarebe ko batazarara barwinjiye, bose barahari. Agashobora kuba buri nama. Ariko ngo ni ukubana mu bibi no mu byiza. None wagira gute? Oya, ibi birananiye, uru rugo rurananiye, njye rurananiye, rurananiye. Oya, emera wihangane. Oya, ihangane, ihangane, ntacyo bitwaye. None se kandi ntizibaye zitakumanya amahembe, reka. Oya. Natwe buriya nta kibazo tubona kuriya. Mbega uko abantu bameze neza. Twabinyuze. Ariko Oya. Marayika. Genda. Ati inzoga unywe. Nanjye ndamuvuga ngo tujye kwa Akira, shira abana bawe nimba wumva ufite. Abana baranywa inzoga ze niyo bari burarire. Ashira inzoga binywere. Si ibi Wana. bituma bagwara bwacya se? Ubundi umwana ubu Uzagende ku mabutike hose umwana utange itangazo uti umukubita itabi, ukamukubita n'inzoga, ubuzima bukajya imbere wawe. None kuki ubutabahahiye? Kwa Kazungu ndahera mu gitondo nyura kwa Kazungu, babwire bose umuntu uzongera gukopa azigwarize ibitoki warabimaze munsi y'urugo. Amafaranga iyo nyagejeje mu nzu simenya nahanyuze. Bariya bana barababaje gusa. Umva, reka mbareke, narigiye mu bintu hirya aha. Nta kindi. Nari ngiye bwo, ariko Mwese. wihangane wa mugabo we. Mwebwe mugenzi we. Wihangane rwose. Hari mugenzi we ndabona aje, nawe naza mugira inama, kuko ngewe ibi ntabwo nabyemera. Kubona komera ye baba, ntazuvagurutse ndi guhirima. Komera, komera. Akira nguhusomeho. Buriya batinari nabo, ariko kano kana naragakunze, naragukunze, n'ejo nzaza kugusura. Ariko rero reka nkubwire, Urambwira. irakabije kuri wowe izo Inzoga. nzoga ugomba kuzireka. Akira mbere yuko ungira inama usomeho. Ibyo nsomaho ni ibintu. Soma ku nzoga. Ugomba kuzireka, dore urugo rwawe rurasenyutse, abana nta kambaro bagira, ni ukugenda banitse ibibuno ku gasozi, nta gasabune, umugabo wawe ikibuye cyenda kumwica. Ikibuye ntigishaka tuzamunage muri basi. Ukajyana muri kabari, waretse izo nzoga. Muri kabari se inzoga iraryoha, yagera mu icupa ewa rigahinduka ubuki. Wa nzoga ngo hari ururyohe. Reba ukuntu wahindutse, iminkanyari yarakwishe kubera gusiga. Oya, ubu ngubu nicyo gihe, ariko ubundi imvura yaguye wayibonye? Yakunyagiye. Imvura nanyagiwe. Wewe ndumva nta n'ikintu kizima uri kumbwira, kanigendere. Ariko wireke, wireke. Waje itaha, inama yawe ntayo nkeneye. Genda, genda, genda. Uyu si umugore, ni kabutindi, umugore utazareka inzoga. Yewe, umugabo we yaragowe pe. Waje genda. Uyu nguyu ntabwo namutunga mu rugo rwanjye, ni uguhita amwirukana kuko nta kintu amaze n'uwo gusenya. Apfa. It is finished.